Bakunzi bashene yacu Twigisi TV muraho neza. Ndizera ko buri wese aho aherereye ameze neza. Ya ngira ngo rero ikinzenye muri gakanya murabona ko ndi gukora. Ya muri rusangire hashize iminsi tudaherukana kubera ko nkuko nabibabwiye tubaduherereye mu mirimo itandukanye idutunga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ya ngira ngo rero ejo bundi hari update mwabonye, ngira ngo ni update yimuraga cyagiye kigendanye na KYC. Ariko si ibyo gusa, tugiye dufite byinshi biherereye muri iyi si yacu bitandukanye dushobora kugenda tugarukaho. Ibyo ngibyo nabyo tuzagenda tubibagezaho mu minsi iri imbere. Ya ariko rero hari nakandi kantu muri iyi minsi, hari amakuru meza uretse ko buri wese atamugereraho atatugiraho icyarimwe, ariko muri make nifuzaga ko ako kantu nakabagezaho. Ni nako kantu kanshishikaje kurusha ibindi byose turi bugarukaho n'ibigendanye ndetse nari yama update. Muri make ubona kubwira ngo mbere yuko dukomezanya ubanze ukore subscribe, umuvandimwe kora subscribe maze ubundi wa ya reka rero dukomeze, reka twikomereze kora subscribe kuri channel yacu Twigisi TV, ukore share, ukore like. Umumaro wo gukora like ni uwo, iyo ukoze like YouTube ibona ko abo duha ibiganiro bibafitiye umumaro. Wakora share ubu bisangije benshi batandukanye, ya ni wo mumaro wabyo muri rusange. Ya rero ngira ngo nkuko mwabibonye ejo bundi baduhaye update zitandukanye, baduhaye update igendanye na grace period. Ngira ngo update ya grace period mwabonye ko hajemo impinduka, nkuko twe tubyiteguye twari dusanzwe tuzi neza ko grace period nyine nkuko mubizi yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 2024 kuzageza kuri 31 z'ukwa 12 2024. Ngira ngo rero muziko igice cya mbere kigabanyijemo igice cya mbere kigendanye na KYC, igice cya kabiri ni kigendanye na migration. Igice cya mbere kigendanye na KYC gitangira ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi kugeza ku itariki 30 z'ukwa cyenda. Ya naho igice cya kabiri gitani kigendanye na migration gitangira ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi kugeza kuri 31 z'ukwa 12. Ngira ngo niko iyo formula, iyo formula niko twari tuyifite, ariko ngira ngo kuko mwabibonye ejo bundi habayemo impinduka aho basunitse cya gice cya mbere kigendanye n'amakeyisi muri iyi nyine cya grace period, aho bakivanye nyine kuva ku itariki ya mbere kugeza kuri 30 z'ukwa 11 mu rwego rwo kugira ngo babashe gukemura ibibazo bigiye bihari mu makeyisi. Ngira ngo muziko abantu benshi bari batarasoza biriya bikorwa by'amakeyisi nk'uko kuwa timu yabyifuzaga. Muri rusange rero biriya ni igikorwa cyiza buri wese yakwishimira kugira ngo wa wundi wari warasigaye nawe abashe gutera imbere mu gukora KYC. Abari bafite ibikorwa hari bafite ingorane zitandukanye zo kubura amatelefoni, ndetse bakaba badafite n'ubushobozi bwo kugura izindi. Ubu rero nubwo ngo muri aka kanya babonye umwanya wo kwitegura kuba babasha kugura telefoni bakabasha gusoza biriya bikorwa bigendanye na KYC. Ngira ngo ni ikintu rwese ashobora kwishimira, nubwo bamwe ba complainings bavuga ko biriya kwisubiraho kwa kuwa timu biri kugaragaza imbaraga nya cyangwa se biri kugaragaza ko nkuko kandi batubwiye ibikorwa bigendanye na payment nabyo ko bashobora kuzabyimura. Ariko ngira ngo mwabibonye batubwiye ko ibikorwa bigendanye na migration itariki yo ntabwo ihindutse, ariko itariki 31 z'ukwa 12 ko nta kintu cyahindutse. Mvuga ngo nibyendanye na n'ibikorwa bigendanye na offer mainnet nabyo bakomeje kubishimangira ko ari mu mpera z'uyu mwaka. Rero kuba kuwa timu yarahinduye kiriya kigendanye na KYC gahindura kiriya gihe, ntabwo buri wese ntabwo byaguca intege wumva ko byacitse, wumva ko cyaba ari ikibazo kidasanzwe cyangwa se kiremereye. Ngira ngo impinduka mu buzima bwa buri munsi zibaho mu bikorwa ibyo ari byo byose. Ngira ngo rero aho ngaho na mari mungenge buri wese ko biriya bitamutera umutima uhagaze ko bishoboka ko na opinion nayo yazahinduka nk'uko mwamubyibaza ku mbuga, ariko ntabwo ariko biri. Reka bitegereze icyo kuba timu izagenda iduha kuri kuwa timu. Ni wo mubyeyi dufite muri umushinga wacu wa Pay Network, icyo izatugaburira nicyo tuzatora, icyo izatubwira nicyo
tuzakurikizanye nacyo tuzagenderaho muri rusange. Ariko muri make nakubwira ngo komera kandi ushishikare, ahubwo urushaho kumayiningira kugiye wongera payi zawe, kuko izo dufite ni nke. Izo dufite buriya twavuga ko ari nke, mu gihe dufite akanya ko kumayininga izindi, reka dukomeze tuzongere. Ntabwo twese ariko dufite payi nyinshi ku kigero kimwe. Yes, hamwe bagiyemo nyuma, harimo abagiyemo batamazemo imyaka runaka, harimo abagiyemo kera, ariko icyiza ni uko wakomeza kuzongera muri aka kanya duhawe na kwa timu by'umwihariko ugendanye n'amatwe wa isi. Babandi rero bari baracitse intege, babandi bari barahuye n'ibibazo by'amatelefoni, namwe twababwira ngo nimukanguke, akanya kabonetse mwe mwirye muvuga ko igihe cyabacikanye, igihe cyabagendanye, ndetse nyine bibatera gucika intege. Ariko ndizera neza kuri iyo minsi bongeyeho ibongereye imbaraga, buri wese yashishikarira kureba uko yabona telefoni ko wari warayitakaje utari uyifite, cyangwa kare ubundi buryo yakiranjemo agafashwa. Ariko ziriya tariki 30 z'ukwa 11 kugira ngo ni igihe kinini kandi gihagije, buri wese ashobora kuziteguramo akabasha gusoza kiriya gikorwa kigendanye na MKYC. Ya muri rusange rero, muri rusange hari akantu na Doris Yini, ngira ngo Doris Yini muramwibuka, Doris Yini muramwibuka, ngira ngo n'umwe ni ambasada wa GCV ku rwego rw'isi. Ni ambasada wa GCV ku rwego rw'isi, kandi nawe ni umupioniya aramayininga nk'abandi bose. Njyewe kubera ko nkunze gukurikira ibiganiro atanga hariya kuri X, ira yahoze yitwa Twitter, ubwo hari byo ngenda nsoma ndeba ashishikaza gukoresha GCV. Ni byiza, ibyo nabonye ni byiza, narabishimye. Buri wese nanjye numva nabimushishikariza, aho buri wese byaba byiza agerageje gushyigikira GCV, akarushaho gushyigikira GCV, ndetse mukirinda buriya buryo bwo gusha paye ku buryo bwa black market, kuko buriya buryo bwa black market ni uburyo busubiza inyuma uriya mushinga, cyangwa se bigatuma intego z'uriya mushinga zitagerwaho. Wowe waba ugurisha paye, ngira ngo yenda nakubwira ngo wabyirinda cyangwa se wabihagarika, kubera ko ni bimwe mu bidindiza umushinga wacu wa Pai Network. Ngira ngo kandi nk'uko mubizi, conditions zigomba kugenderwaho ni conditions zigiye zitandukanye mu bizatuma uyu mushinga wacu ujya ku isoko. Nivuga ngo hari condition ivuga ngo nibura kugira ngo Pai Network ije ku isoko, nuko hagomba kuba hari 10,000,000 byabonye miliyoni 10, nuko hagomba kuba hari miliyoni 10 zabonye migration. Naho muri rusange tukaba dufite miliyoni 15 nabwo zizaba zarakoze KYC. Yes, nibyo ako gace nitwo duce tubiri aho ngaho tunyenze, kandi muri iki gihe twese tugomba gutumbiramo kuba hari miliyoni 10 zakoze migration, no kuba hari miliyoni 15 zakoze KYC. Rero nubwo ngo ako gace na kantu kwa team iri gushyiramo imbaraga, ndetse nako twese turi gusabwa gushyiramo imbaraga kugira ngo turusheho guhuriza hamwe ndetse na kwa team, kugira ngo izo ntego zibashe kugerwaho. Ni nayo mpamvu mubona basunitse nyine iki gihe bakivana kuri deadline y'itariki 3/9 bakigeza kuri deadline ya 30/11, kugira ngo ya condition igendanye na KYC miliyoni 10 iba igendanye na KYC miliyoni 15 ibashe kugerwaho, kubera ko babonaga igenda icumbagira, igenda buhoro, itazabasha gutuma intego ya Open Mainnet igerwaho. Ya ngira ngo rero n'ikindi nacyo nakandi kantu bavuze ko ari external conditions, nkuko bagiye babivuga external conditions ibintu bishobora gutuma Open Mainnet byayibera inzitizi. Ubwo tuvuze external conditions ni ibyorezo, intambara, n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bishobora kubangamira umushinga wacu wa Pai Network. Ariko icyo twishimira nuko kugeza ubu ngubu ntacyo kuba team iradutangariza ko gishobora kuba inzitizi kuri uyu mushinga wacu wa Pai Network, kivuye muri external condition. Gukiramutse kibayeho nabwo bazakitubwira, ariko kugeza kuri uyu munota nta gihari. Ibyakabaye inzitizi nabyo nyine bigendanye na KYC, nabyo uri kubona ko byabaye ngombwa ko bongeza iminsi kugira ngo iyo condition nayo ibashe kugerwaho. Ku bigendanye na migration rero, byo ni ikintu cyoroshye kuko ni ibintu ni imbaraga bafite mu ntoki zabo. Igihe cyose KYC yaba yagenze neza, guhita basunika migration bakaziha abantu batandukanye, nabyo byari byiza, kuko muri iki gihe baririnda cyane kuba bahita bazisunika cyane ngo bazigeze ku isoko. Kandi muzi neza ko kuri black market Pai ziba zimerewe n'abantu benshi baba bari kugenda bazigurisha, abandi bazigura birengagije bya bitano
kwa timu yakomeje kutubwira ko uzaramuka arenze kuri ariya mategeko akagurisha pai kandi bibujijwe ko bizashyira account yiwe mu kaga. Ya rero muri rusange nababwira ngo nuko Doris Yini yabivuze ku rukuta rwe rwa Twitter, buri wese akwiriye kwirinda, buri wese akwiriye kwirinda kuba yagurisha payize. Yes, kugurisha pai rero birabujijwe kubera ko ni muri bimwe bibidindiza umushinga, ahubwo tukarushaho kwigishanya ubu akamaro ka pai, agaciro ka pai kariya ka GCV nyine tukarushaho kugakoresha mu bikorwa byacu bya buri munsi mu rwego rwo gushyigikira wa timu, mu rwego rwo gushyigikira uyu mushinga wacu nk'uko abapioniya ku rwego rw'isi muri rusange babyifuje. Rero ni vuga ngo natwe nka Twizy TV turashishikariza buri mupioniya wese kurushaho gushyigikira GCV no kwirinda gukoresha buriya buryo bwa black market mugurisha pai zanyu. Ikindi cya kabiri nuko Doris Yin harakantu yakomojeho, yenda reka nkavuga ariko njyewe ntabwo nakemeye, ariko nubwo abenshi mukurikira Doris Yin mubona ibyo yandika byingira mu maro by'agaciro, kandi muzi neza ko yakoze igikorwa gikomeye mu rwego rwo gushyigikira kiriya giciro cya GCV. Yarabidushishikarije atwereka inzira, atwereka ko twabigenza. Ni umuntu w'ingenzi rero, nta muntu wamuveba. Nubwo yifuzaga ko Open Mainnet yakabaye yarabaye ku itariki 28 z'ukwa gatandatu, nawe niho yafukasingaga muri aya mezi ashize, ariko ntabwo byakunze. Ariko ngira ngo mwabonye ko n'abantu benshi batamuvuze neza yuko, kubera ko nawe ngo yabyifuzaga cyane, kandi ari umuntu wafatwaga nk'umuntu uri mu rwego rwo hejuru, ati kuba ko atimi taramwumvise nta gaciro afite naki, oya ntabwo ariko biri. Njyewe ku bwanjye, njye ku giti cyanjye, Doris Yini ndacyamwemera, n'ubu ndamwemera kubera ko ibikorwa yakoze ni ibikorwa by'agaciro, ni ibikorwa by'ingenzi. Gusa nawe ni umupioniya aramayininga. Yes, nawe ni umupioniya nk'abandi aramayininga. Ya rero muri make nababwira ngo hari akantu yavuze, aravuga ngo ku itariki 12 z'ukwa 12 2024, ati byaba byiza ariho Open Mainnet igerageje gufokasingwa, ukabona we niho ari kugusha ku itariki 12 z'ukwa 12 2024. Gusa ni ibitekerezo bye, muri make nge navuga ngo ni ibitekerezo bye, cyase niko abyifuza. Ubwo aba yarandi makuru yabayakuye ahandi tutazi, ubwo nabwo buhoro buhoro tuzagenda tubimenya nk'abantu turi muri izi nzira za Pi Network, muri izi nzira za mining. Ikindi kintu nabibutsa nuko mugomba gushishikarira gufungura amakaunti hariya ku murongo wa Sib Network. Nubwo ngo Sib Network muri iyi minsi yadushyiriyeho uburyo bwo gutanga ibyangombwa, mu rwego rw'abacuruzi kugira ngo tubyandikishe ejo bundi opportunity niyaba ndetse na mbere yaho bibaye bishoboka, uburyo gitwatangira gukora ubucuruzi tubifashijwemo na Sib. Muri makiro nabashishikariza ngo buri wese yashyiramo imbaraga akagerageza gufungura iri account y'ubucuruzi, noneho Sib ikazabasha kutugeza kuri kiriya gikorwa cy'ubucuruzi. Twese niyo ntego nawe twese turi kwerekeza. Ubu n'abatari natwe tutadufite, n'abatari bafite tin number ngira ngo nabo bari kuzishaka kugira ngo biyandikishe mu bucuruzi, nk'uko Jean Bosco yabibabwiye yuko by'umwihariko ugomba kuba ufite tin number, ufite ibyangombwa byuzuye, kandi ukaba nta deni nta mwenda ubereyemo leta ku bigendanye n'imisoro. Ikindi ukaba ufite naho ukorera hazwi ku buryo cyashobora kugaragara kuri mapu. Yes, kako ngira ngo nk'uko mubizi igihugu cyacu kiri mu bigo bimaze gutera imbere, ngira ngo aho umuntu ari hose, aho umuntu atuye hose, inzu yiwe iba ishobora kuba yagaragara kuri mapu. Ngira ngo muribuka mu gihe cyabayeho kibarura mu bihe byashize, mwabonaga ko inzu yose yabaga ibasha kugaragara kuri mapu. Rero n'ubucuruzi bwa buri hose ndizera neza ko muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bwa iyo nzu itabura kugaragara kuri mapu. Rero reka yenda nsoreze ikiganiro ngaha nako ka update, numvaga twari buganireho nk'abantu tudaherukana, hari byinshi umuntu aba yumva afite ashobora kubabwira, ariko ku mwanya uzagenda uboneka tuzagenda tuganira, si ngombwa gukora ikiganiro kirekire, niyo cyaba ikiminota 5 cyaba gihagije. Rero ngira ngo hari abo bafite utubazo tugiye dutandukanye muri Pi Network, mujye mwegera aba upline banyu babatumiye babashe kugenda babafasha kugira ngo tuzajye kugera muri Open Mainnet buri muntu ibintu bye bimeze neza kandi biri ku mirongo. Ubaye ufite ikibazo
runaka se hari cyo wifuza kubaza ngo usobanukirwe nubundi waduhamagara kuri za nimero ngo twagiye tuzibaha hari nimero dukoresha kuri WhatsApp ndetse niyo dukoresha ku buryo ki bwa koro ngira ngo waduhamagara nta kibazo igi ubonye igi umamagaye singufate icyo gihe cyo umuntu abari mu kazi ariko nyuma uko byagenda kose iminota yashira amasaha yashira birangira ngo uhamagaye kandi nkabasha kukubaza ikibazo wafite cyase twaje kuganira tugahana ibitekerezo aho waba ufite ikibazo kikaba cyakemuka rabwo kitakemuka tukareba izindi nzira cyazabasha gukemukamo abanyandikira kuri WhatsApp namwe muje mugerageza narabwiye ngo muje mugerageza nibura ume akaudio katarengeje amasegonda 30 cyangwa se 40 kugira ngo mbashe kukumva bitewe n'imirimo myinshi mbandimo ntabwo binyoroheye gufungura audio ngo nyumve ahubwo ibyaba byiza muje munyandikira nabwo wandike ibigereranije kuri mbashe kwisoma kubera ko abantu babandikira umuntu baba ari benshi ndizera neza ko rero ubwo icyo ngije tucyumvikanyeho kandi buri wese azagenda afashwa kandi muje mwegera nyine uko nababwiye abantu bandi mwabamuturanye bari mu bice muherereyemo muje mugerageza kubegera nabo babasobanurira cyangwa uwo gutumiye nawe ageze kugusobanurira ugireho amakuru y'ingenzi nkwibutsa gukora subscribe share like and comment nubwo ngo like ni kuri kariya kaganza kareba hejuru gafite gatoki kareba hejuru gutya nuvuga ngo iyo ukozeho biba birangiye comment ushobora utakomeye ushimira ubaza ikibazo ngiye nshobora kutagusubiza kuri umwanya mukeya ariko abandi tuba turi kumwe abandi bagenzi bacu bari hariya kuri badukurikira nabo bashobora kugusubiza nta kibazo ndizera neza ko rero buri wese ubwo ibye biri kugenda neza kandi bimeze neza kandi muje mugerageza gufashanya aho bishoboka ndetse naho ushobora kwishyura service wayishyura kuko ntabwo wabwira umuntu ngo naturuke mu birometero 100 aje kugufasha itike biba bigoranye ubwo mwe mwishobora kubyumvikanaho ariko buri wese ibintu bye bikabasha kugororoka bikagenda ku murongo twagira muri open minute nta numwe usigaye kandi kinini nabibutsa nuko inganda nyinshi zimaze kwemererwa gutangira kuba zatangira gutanga ibicuruzwa aho ngaho naho ubwo tuzanye tubikurikirana nabibonye ejo ngundi mu bashinwa nagatangazo nabonye ku bashinwa reka turebe ko muri iyi minsi hari nabandi hirya no hino ku isi bazagenda babidutangariza cyangwa se babitugaragariza cyangwa se izo nganda nazo ubwazo harimo na zira za Adidas na zira za Alibaba n'izindi zitandukanye nazo yuko zizatangira gutanga amatangazo ko ubu ngubu zafunguye gutangira gutanga ibicuruzwa kuba kwa timu rero bagaragaza ko kwa timu yabahaye go ahead reka dutegereze muri iyi minsi mikeya duhere ku itariki ya mbere z'ukwa 10 turebe ko bari butangire gushyira mu bikorwa iyo uwo murongo nababwira ngo rero mugire ibihe byiza mwari kumwe na Twigs TV bye bye.